Alo, Karangwa waramutse neza? Aramutse. Yego, uravugana na Aime kuri Precision TV. Dirija amakuru y'iminsi. MF. Diriji, ari kubura. Kandi afite hiti itwararika kwinjiza. Ufite hiti bitarayike kwina, ariko amashusho yawe twara yindiriye twara yabuze Diriji. Araje rwose. Iminsi mikeya. Iminsi mikeya iyo duhaye ni ibyumweru bingahe Diriji? Nka kimwe n'igice gutyo. Nka kimwe n'igice. Icyumweru kimwe gishize nigeze kukumva muri interview kuri radio imwe nashatse kuvuga ubu ngubu, urimo uratangaza yuko yayike kwina amashusho yayo agiye kuza mu minsi itatu. Iminsi itatu ibindutsemo icyumweru kimwe n'igice gute Lionel? Ntabwo ariko ibyo bintu urabona, urugero naguhereza, ntabwo ushobora gufata karite y'indirimbo cyangwa se indirimbo nk'iriya nini wihukire, uba ugomba kuyikora neza. Hari rimwe na rimwe twagiye dusubiramo, ni nk'uko Fast and Furious ni filime yagurishijwe ariko abantu bayibonye batazi uburyo yakinwe, irakinwa ikongera igasibwa, ikongera igasibwa. Yego, final project ikaza ari bore ikaza. So ibyo ngibyo ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe. Like Queen amashusho yayo ari gutunganywa nande? Baratese ubwo bakazabyibonera isohotse. Abafana baba bakeneye ko mubatera amatsiko, bakamenya ngo turi gutekerwa ibiryo biryoshye ariko ni umutetsi runaka uri kubiteka. Reka rifebe surprise, wenda ashobora no kuba ari igihe. Uravuze ngo Lady yipfiye mu mwuga wo gukora amashusho y'indirimbo? Oya, ni urugero tu. Sibye ko n'ubundi mfite studio nta gitangaje kirimo, ariko ehe, urakoze cyane gukomoza kuri studio yawe rero Lirije. Lounge Music turi kuyibura nyuma y'uko Karamuka Junior ayivuyemo. Ndi kubona Lounge Music ntago turi kuyibona muri industry. Ariko yumva ngo ntabwo uyibona ari iri gukora amahiti nk'iyo Like Queen, ari ifite amaproje nka biriya ziba zaba. Urumva ari studio koko, aho bwita performing kurusha izindi. Diriji, Speed yatangiranye, ntabwo ari Speed tukiri kuyibonaho. Sinzi ubwo biterwa, ubwo biterwa n'uko uyibona nk'aki, ariko nzi ko iri ku isoko kaze. Nk'ubu ndamutse nta ndirimbo mfite iri hanze iri hiti uvanyeho niyo yanjye, nko kuba ari indirimbo iba yakozwe na Lounge Music, ntabwo rwose numva ari studio bita performing mu gihe nyine ibintu biri hanze byigaragaza. Nyuma ya poroje ya Like Queen Lirije arategura icyo abakunzi b'umuziki nyarwanda. Ntabwo ndabimenya neza, ariko ni hagati y'igitaramo cya album n'ibindi, sinzi, nzabibabwira nyuma ya video. Yego, Diriji, twigeze kukubona ufite brand y'imyenda ya Lounge Music, uracyayicuruza? Cyane rwose. Ubu ngubu ufite indi myenda iri hanze ya Lounge Music? Oya, yarashize, ahubwo hagiye kuza indi tu ku isoko. Hagiye kuza indi ku isoko. Diriji, hashize igihe kitari gitoya hari award nshyashya itangajwe ko igiye gutangira gutangwa mu bahanzi b'abanyarwanda. Urabitekereza ko iki biriya bintu muri Diriji? Ni byiza tu. Diriji wagiwe nomine mu ma award menshi, hano yari ahari Selagisi Awadi wagiwe unazitwara ndakeka. Uratekereza iki ko ubu ngubu iriya wadi nshyashya ije, uko izindi zagiye, iyo ntago utekereza yuko nayo hari igihe kizagera tukabona turayibuze tutazi impamvu? Sha, ibyiriya wadi rero ntago nagira icyo mbivugaho kereka ndi muyoboke, ariko njyewe nyine nabifashe nk'ibintu byiza cyane tu, ni ibintu byo kwishimirwa mu gihe bizakorwa neza. Diriji, weekend yiwe ibiteye gute guhera ku wa gatanu kugeza ku wa mbere? Ibitandukanye ariko yuzuye ibitaramo nyine. Yego, none watubwira nk'imwe muri zo ukuntu iba yesitaye, tuvuge iyi turimo basi. Iyi turimo nyine naraye ndirimbye, ubungubu ngiye kujya mu ntuza muri aniveriseri y'abantu banumiyemo. Ni ibintu nk'ibyo tuntu gusohoka no kuririmba.
no gusohoka no kuririmba. Iyo hatarimo kuririmba ririje bari gukora iki muri weekend? Aba yasohotse. Aba yasohotse. Mm. Yego. DDG uratekereza iki kuri collab mpuzamahanga? Biterwa n'ubuntu ugiye akoze nk'ariko bari byiza tu. Bibaye byiza. Urayiteganya cyangwa ujya ubitekereza kuba wayikora collab international? Nibyo nzakurikizaho mu minsi iri imbere. Mu minsi iri imbere nko mu mezi angahe? Navuze ni nyine buriya n'inyuma ya video ibindi bazayibona bazakurikiraho zaba ari zo nziza. Yego. Yeah. Urakoze cyane kuvugisha Precision TV n'ikindi gihe tuzabakinira, twizere ko tuzababona. Yego, murakoze nawe. Mwaramutse neza. Yego. Muravugana na Aime kuri Precision TV. Divi degisa amakuru yanyu. Kuvugana? Aime kuri Precision TV. Yego. Namakuru y'iminsi Divi degisa. Sani sana hari umusaza. That's record ko ntarimo ndabona mukora umuti. Rero nyamara bimeze neza da. That's record rero watubwira ibikorwa byanyu muri no minsi ko bihagaze. Da, dufite ibikorwa byinshi kabisa muri kuno kwezi kwa cyenda, murabibona. Tugiye kwinjira harimo amaproje y'indirimbo y'abahanzi tugiye tuzi hano mu Rwanda. Iyo amaproje menshi harimo kabisa. Urugero? Nakubwira nk'indirimbo nshyashya nubwo itarajya hanze ya Majide Braka na Melody. Bo, evidence tukumenyereye cyane ukorera Mr. Kagame. Mr. Kagame wamushyize hehe? Mr. Kagame nafite indirimbo nshya ari kumwe na Sosomura nayo muri twagenda no kuyishyira hanze kabisa. Evidence atanye amasezerano na Touch Record y'imyaka ingahe? Afitemo imyaka ibiri izarangira mu kwezi kwa kabiri kwa 2019. Yego. Evidence ni iyihe foroye yiziho muri production avuga ati aka kantu muri production cyokoze nkuru muti? Sorry? Evidence ni iyihe foroye yiziho muri production ku buryo uvuga uti aka kantu muri production nzi yuko nkuru muti? Ingiye dukeneye ingiro uvuga ati wenda mastering ndarenze cyangwa se gukora beat ndarenze cyangwa se recording. Umuziki ntago wavuga ngo iki ngiki ngo urakizi kuko buri gihe biba bisaba kwiga. Ariko byibuza harahuze ufite foro. Ni hose kuko umuziki ni ubworo ucukumbura. Yego. Ntabwo wajya kuvuga ngo ncuranga piano neza, ngo ncuranga gita neza, ngo mastering neza. Uramutse ubizi neza ubwo ntabwo wakongera kwiga. Ntabwo wazongera kwiga. Yego, nyine waba ubizi. Yego. Evidex. Yo. Umuhanzi mushyashya gukora muri Touch Record byamusaba amafaranga angahe? Wo, muri studio minimum y'amafaranga dukorera ni ibihumbi 70. 70. Yego. Evidence, be honest, sibyo? Ndashaka ubwira producer batanu ubona mu Rwanda ukavuga ati aba bantu barakora neza ndabemera. Umusa kabasaza bose barenzera. Oya, ibyo gize. Evidence, bariya ngingo fevi ifashe bose abemera. Oya, reka nkubwire. Ntago tubuze ngo abo utari buvugura ba utabemera. Oya, bose ndabemera n'abasaza. Aho ngaho twimye amakuru. Agaruka yabima, ni ikibazo kigoye kugisubiza. Ibyo byakongera bikuzanira kibera kubwiye ngo umuziki duhora ducukumbura. Nshobora kukubwira umuntu ejo undi akamukubita inshuro ndetse ukabona birahindagurika. Evidence yatangiye production ryari yabyinjiye mate? Natangiye kwiga production nikaga mu wa gatandatu 2014. Yego. Mfashwa na Fazo. Ubwo yari muri 2019 ubwo navuga natangiye kubyigwa na Mora 2015.
Mwumva nafashe nk'umwaka wose ndimo ndigishwa kaza mugura. Evidegisi, indirimbo wakoze ukavuga ati cyakoze nkoze hit. Ndacyakora, ndacyakora. Ariko muzi umaze gukora hari izo wakoze uravuga ati cyakoze uyu ni umuti. Cyakoze nko mu ndirimbo nakoze ikanongora. Uburyo yakiriwemo hano hanze igakundwa cyane. Ino ndirimbo ya Majid the Black ayita ry'abareza. Twayifuze tumva ko nyine ari ibintu biri aho gutyo ngiye kuba ramona indirimbo iri aho mpaye cyane hose. Niyo ndirimbo isa nk'iyanongoye kabisa. Evidegisi, ni uwuhe muhanzi uba uri kurikodinga ukavuga ati uyu nguyu ntabwo azangora muri mastering? Abahanzi hafi ya bose ntabwo bavunanye, ariko cyane cyane hari umusore bita Isamu indirimbo umuzi uri gukora cyane. Isamu ndamuzi, ariko nawe yarabuze abahanzi bawe, kuki uyitubahisha? Bafite ibikorwa bose ashaka gusohorera rimwe rwose. Iyo ni kumwe na Isamu muri studio turikodinga biranyorohera cyane. Bivuze ngo Isamu n'umwana w'umuhanga n'ukabura promosiyo. Isamu arakaze kabisa. Ariko n'abandi ni fresh. Warikodinza ba Mr. Kagame wambwiraga ni sawa mati ba Melody bose n'abahanzi bajya muri studio nyine ukumva uri gukora ikintu wishimye. Dufite abahanzi b'abahanga. Umuhanzi wakugoye bwa mbere ugiye kumukorera indirimbo ninde? Evidege kwa benshi sahubwo cyane cyane hano bafite baba basa nk'aho batarabona amazina akomeye. Hari igihe aza rwose muri studio akagutesha umutwe ngo ugiye gusara neza neza, ariko ugenda umufasha gake gake kubona proje isohotse ari nziza. Evidege, umuhanzi uzwi ufite izina wahaye biti rimwe kabiri gatatu ukumva ntabwo ari kuyishimira ni nta n'umwe rwose kabisa? Biti zawe zose bahitaga bazikunda? Asiyo ko abenshi tunazitangira turi kumwe. Abenshi murazitangira. Evidegisi, rero warangira abantu kuri Touch gute, ku buryo umuntu ashaka kuza muri Touch yahita ahamenya ubu ngubu dusoza ikiganiro? Touch ikorera i Nyamirambo kuri 40. Hano neza ku cyapa cyo kuri 40. Amatamataxi aparika neza naho ngaho Touch Record ikorera. Siko dufite n'amapaje kuri Facebook, Instagram, ku buryo utwandikiye twakurangira neza tukaguha na contact watubona. Ego. Evidegisi, urakoze cyane kuvugana na Precision TV. Karame, murakoze. Twizere ko n'ikindi gihe Precision TV izabakenera tuzababona. Kabisa kabisa, mukomeze mudufasha. Umunsi mwiza. Ego nawe.